Ganiro ubuzima buzima nuko muri kubireba kuri ekara zanyu turi ku bitaro bya MVC iherereye mu Biryogo Nyamirambo akaba ari ibitaro bifite serivisi nyinshi zitandukanye ndetse n'inzobere mu by'ubuzima nyinshi zitandukanye ushobora kwibaza ati mbese kuri uyu munsi ku bitaro bya MVC twaje kubarebera ndi twaje kubarebera Dr NDIKUJYAYO Inzobere akaba ari inzobere mu bijyanye n'ubuzima bw'umubyeyi ndetse n'ubw'umwana muri rusange tukaba twamuha ikaze akabasuhuza ndetse akabibwira mbere yo kumuha ikaze tubibutse ko kino kiganiro kiri gukorwa ku bufatanye na kampani ubuzima Talent Show Limited Rwanda hamwe n'ibitaro bya MBC kugira ngo barusheho kubagezaho byinshi bitandukanye ku nyigisho zijyanye n'iby'ubuzima bityo mukarushaho kugira ubuzima buzima bahaye ikaze mu kiganiro ubuzima buzima murakoze cyane nk'uko yabivuze nitwa NDIKUJYAYO Emmanuel ndi umuganga mu ndwara z'ababyeyi cyangwa se umuganga w'ababyeyi hanyuma abandi umuganga hano ku bitaro bya MBC murakoze cyane kutwemera ko tuvuga ku buzima murakoze abantu benshi mwibaza byinshi bitandukanye ukibaza ati mbese kutabyara ni iki mbese kutabyara ari byo benshi bakunda kwita ubugumba byaba biterwa n'iki bibazo byinshi bitandukanye tuzi ko mu biganiro biri ku buzima buzima TV ku YouTube channel yacu aho twabagejejeho kutabyara muri rusange tubikoranye na Dr Runyange Tarisisi niho abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima benshi batubwiye ati noneho muzaturebere insanganyamatsiko ivuga ati mbese kutabyara tugendeye ku miyoborantanga ni iki murakoze cyane ubundi imyanya myibarukiro y'umugore muri rusange igira ibice bitandukanye hakaba hari ibice bishobora kugaragara hanze ariko hakaba n'ibice ndetse biba birimo mu imbere tudashobora kubona n'amaso muri ibyo bice by'imbere hariho navugamo nyababyeyi cyangwa se hari ababyita umura ababyita matrice nk'uko wenda rimwe na rimwe benshi babimenyereyeho kuri iryo jambo hanyuma ariko kuva kuri iyo matrice ari naho na iyo umubyeyi cyangwa se umukobwa cyangwa umugore ari mu mihango aho imihango ituruka naho muri iyo matrice cyangwa se muri iyo nyababyeyi ariko ntabwo ariho umuntu atwitira nubwo ariho umwana kurira ubwo rero hariho igice kigizwe cyo twita imiyoborantanga ni nagace gafatiye kuri ya matrice cyangwa se ya nyababyeyi kakagenda gasubira mu nda hanyuma iyo kakegera aho udusabo tw'intanga ngore tuba turi kugira ngo igi niramuka cyangwa se ovire riramutse ibaye isohotse muri ka gasabo k'intanga mu cyangwa se ovire mu gihe cy'uburumbuke cyangwa se ovulation ryagi cyangwa ya ntanga ihite ifatwa na ya muna wa muyoborantanga hanyuma igahagarara mu gice cyo hagati cya wa muyoborantanga ariho izarindirira intanga ngabo igihe ibona mpuzabitsina izabibaye iregategereza iyo rero iyo muyoborantanga niwo ufasha kugira ngo gutwita bikunde kuko niho gutwita bibera uwo muyoborantanga niwo wakira intanga ngore iyo imaze gusohoka mu gasabo k'intanga akaba ari iyo ntanga igiye gutegerereza kugira ngo itegereze intanga ngabo igihe izazira maze umuntu abe yatwita hanyuma namara gusama rwa rusoro rumaze kubaho cyangwa se ryagi riturutse ku ntanga ngabo n'intanga ngore bihuriye muri wa muyoborantanga nibwo
rya rwa rusoro ruzimuka rukaza muri nyababyeyi ariho noneho ruzakomereza gukura ku munsi bavuga ku munsi guhera ku munsi wa gatatu cyangwa wa gatanu. Muri make nuko nagenekereza kuvuga umuyoborantanga twibutsa mbibutsa yuko umuyoborantanga utandukanye na nyababyeyi ni nk'inzira itari nini cyane ntoya cyane ituruka izazana ya ntanga ngabo yamaze guhura n'intanga ngore cyambere uzafasha ko bihura bigakora urusoro hanyuma ariko inazane rwa rusoro rumaze kubaho muri nyababyeyi nyirizina cyangwa muri matrice aho wa mwana none agiye gukorera. Murakoze cyane dogiteri kubwira abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ubusobanuro bw'umuyoborantanga muri rusange kuko insanganyamatsiko yacu ari kutabyara bigendeye ku miyoborantanga yazibye. Noneho nk'abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ashobora kwibaza ati mbese kutabyara ni iki muri rusange? Ubundi tuvuga yuko umuntu yagize ikibazo cyangwa se umuryango wagize ikibazo cyo kutabyara, iyo uwo muryango umugabo n'umugore bamaranye igihe kingana n'umwaka cyangwa kirenga babana mu buryo buhoraho kandi nta buryo bwo kuboneza urubyaro bakoresha kandi nanone bakamara wa mwaka umugore adatwise, iyo uwo mwaka ushize tuvuga yuko uwo muryango utabashije gutwita cyangwa se wagize ikibazo cyo kutatwita cyangwa se cyo kutabyara akaba bashobora noneho gukenera kuba bajya kwa muganga kugira ngo turebe icyaba kibitera. Ariko ahanagira ngo nibutse nubwo bemeze gutyo ariko tubifata tugira inama nanone abantu barengeje cyane cyane abadamu barengeje imyaka 35 ko bishotse iyo bamaze amezi atandatu babanye nk'umugabo n'umugore mu buryo buhoraho hanyuma ntibatwite kuba baza kwa muganga tugatangira kureba niba nta kibazo gihari nyuma y'amezi atandatu kuko kuri iyi myaka tuba tuvuga ko umuntu atangiye kugira imyaka itangiye gukura cyangwa se kwegera hejuru biba bikwiriye ko dufatirana tugashakisha niba nta kibazo hakiri kare. Ariko ubundi muri rusange tuvuga ko umuntu atatwise iyo hashize umwaka babana n'umugabo n'umugore kandi badakoresha ibyo kuboneza urubyaro maze ntibabashe gusama. Murakoze. Murakoze cyane dogiteri usobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima. Abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima ashobora kwibaza akavuga ati mbese nk'uko insanganyamatsiko y'uyu munsi ari ukutabyara bigendeye no kuziba kw'imiyoborantanga, mbese byaba bibaho gute kugira ngo wenda imiyoborantanga izibe umuntu nabashe kubyara? Kuko umuntu atabyara yaje kwa muganga tukareba kandi muri ibyo imiyoborantanga ikaba kimwe muri ibyo. Iyo tuvuze ko abantu batabyaye burya bishobora kuba impamvu nyirizina ishobora guturuka ku ruhande rw'umugabo hafi 30%, ishobora guturuka ku ruhande rw'umugore naho hafi 30%, ishobora guturuka ku mpamvu bahuriyeho bombi nabyo hafi 30%, ndetse rimwe na rimwe ushobora gusanga tutazi n'icyabiteye hafi 10%. Nabyo tujye twibuka yuko ibintu byose bishobora kuba ari kugashaka ikintu cyabiteye ugasanga ntabwo uri kukibona. Ariko muri bya bindi 30% tuvuze bishobora guturuka ku ruhande rw'umugore nabwo hazamo izindi mpamvu zaba zituma koko uyu mugore ashobora kuba gusama bitakunda. Muri izo mpamvu zituruka ku mugore hazamo icyambere dukunda kubwira abantu haba ari n'ikibazo kenshi cy'uburumbuke cyangwa se ovulation. Ubusanzwe umuntu akunda agira ovulation cyangwa uburumbuke bigoranye cyangwa se ugasanga amara igihe kinini nta burumbuke abonye bikaba impamvu yatuma adatwita, ariko bishobora no guturuka ku kibazo cy'imiyoborantanga ari nayo nsanganyamatsiko turi kuvugaho muri uyu mwanya. Muri icyo kibazo rero cy'imiyoborantanga ariko nanone bishaka kutabyara kubera ko imyaka agezemo ikuze kubyara bikaba byagorana kuko amari kugenda yinjira muri menopause cyangwa se mu guca imbyaro hanyuma reka ngaruke kuri iki kibazo cy'imiyoborantanga. Iyi miyoborantanga ni kimwe mu byo twavuze gishobora gutuma umuntu atabyara kuko iyo miyoborantanga iyo iba yazibye niyo ni ryo jambo dukunda gukoresha twangwa imiyoborantanga yarazibye.
Iyi zibye nkuko twabivuze dutangira twabonye kwimiyoborantanga ni inzira ariyo nzira iva muri matrice cyangwa se nyababyeyi ikazagenda ikazageraho ya ntanga ngore iba yaturutse. Inzira rero iyo izibye hakaba impamvu ituma iziba ni nkuko haba hagiye mu rukuta hagati y'intanga ngabo n'intanga ngore nta hantu zizigera zihurira. Nizidahura rero no gutwita ntabwo bizigera bishoboka kuko habashemo bariyeri hajemo urukuta bituma ya ntanga ngabo zirazamuka zikagera muri nyababyeyi ariko zikabura uko zikomeza ngo zigere hahandi ya ntanga ngore yategerereje ariyo muri wa muyoborantanga cyangwa fallopian tube cyangwa se trompe de fallope. Hanyuma rero uku kuziba kw'iyi miyoborantanga ushobora guturuka mu mpamvu zitandukanye. Muri mpamvu zimwe zishobora kubitera hari ibyo twita kambyite muri rusange infection cyangwa se amamikorobe umuntu ashobora kuba yaragiye arwara yo mu myanya myibarukiro cyangwa se yo mu nda cyane cyane muri imyanya myibarukiro. Izo infection yagize bigatuma ya trompe cyangwa se wa muyoborantanga ukazamo infection. Iyo ujemo infection ugira icyo twita inflammation ni nko guhishira. Kwa guhishira hari igihe ya infection ikira za mikorobe zigakira ariko mu gukira bigasiga yanzira yamaze guhishira yari yahishiye muri yanzira hahishiye mu gukira agahita hamera nk'inkovu hakaba hafatana. Iyo hafatanye rero hashobora guhita hafunga ntihabe hagitumye intanga zishobora kubona uko zitambuka ngo zigere kuri ya ntanga ngore ndavuga intanga z'umugabo. Ikindi gishobora kuba cyabitera ni igihe hari igihe usanga umuntu yaragize ikibazo abantu bagira indwara zimwe na zimwe twita endometriosis. Endometriosis ni nko kuvuga ni indwara ituma ubusanzwe muri nyababyeyi igice cya nyababyeyi cyo mu imbere nicyo gihora cyiyubaka cyiteguye wenda kuzabona umwana umuntu nasama kujya umwana azahakurire noneho cya gice akaba ari nabyo iyo umuntu agiye mu mihango bisa nk'ibisohoka bya bintu bisohoka byari byiteze kuzakora wa mwana. Icyo gice rero cya nyababyeyi cy'imbere gifite ubwo bushobozi bwo kwiyubaka no gusenyuka igihe cy'imihango hari igihe usanga ibice byacyo byaragiye kwa kundi imihango iza imwe ikaba yasa nk'isubira nayo ikanyura muri ya nzira aho gusohoka hanze bikaba byanyura muri ya nzira y'imiyoborantanga hanyuma bikaba byagera igihe bigafunga bigakurira muri wa muyoborantanga bikaba byahaguma bikaba naho byahakurira bikamera nk'aho bifunze ya nzira. Iyo bishaka kuba impamvu ituma imiyoborantanga yifunga. Ikindi gishobora gutuma yakwifunga ibi bice bishobora no kujya no bikagera n'inyuma muri mu nda mw'imbere bigakomeza bigaca muri trompe hakaba hari cya gice cya nyababyeyi cy'imbere navugaga kikaba cyagenda gifata uduce dutandukanye two mu nda mw'imbere bigatuma za trompe zimera nk'izagiye zifatana cyangwa se zigafatwa n'utuntu tumeze navuga nk'imigozi mu nda mw'imbere hakamera nk'ahaje nk'imigozi ikamera bigatuma isa nk'izirika ya trompe ntibikirambuye cyangwa se ikibasha kujya aho ishaka kubundi ubusanzwe nta kintu kiba kiyifashe ishaka kujya ishaka bigatuma yawuviraho izaba iturutse hose cyangwa se yananga ngore izabasha kuyakira. Ariko iyo ya migozi yaturutse ko twa tuntu twagiye mu nda mw'imbere bishobora gutuma nabwo imiyoborantanga ibasha kuba yaziba ntibibashe ku intanga ngabo n'intango ntibibashe guhura. Ariko bishobora no guturuka ku bantu bitewe n'ubuntu wabazwe umuntu ashaka kubagwa yabagwa mu nda mw'imbere hanyuma mu gukira hakagira ibice na bimwe na bimwe bifatana byafatana bikazafatiramo wa muyoborantanga bikaba byatuma wa muyoborantanga nawo umera nk'uwazigiye kuko ufite ibintu byawuhambiriye bigatuma nabwo intanga ngore n'intanga ngabo bidashobora guhura. Ntabwo nakwibagirwa kuvuga ko hari n'abantu bagira nubwo atari benshi cyane ikibazo cy'ibibyimba byo kuri nyababyeyi. Ibyo bibyimba byo kuri nyababyeyi
kuko bikaba bishaka gufata ahantu na reka mvuge ngo ahantu hari kuri nyababyeyi uko gikura cyakibyimba kikagenda kirushaho gusunika wa muyobora ntanga kigatuma inzira isa nkizigiye kubera cyakibyimba cyawutsikamiye bityo bigatuma utabona inzira utambukamo kuko cyakibyimba cyaratsikamiye wa muyobora ntanga. Muri make navuga yuko ibibazo byinshi bikunze gutera iki kibazo akenshi usanga ari ibibazo by'ama infection nkuko nabivuze bishaka ku bibazo bijyanye nuko uyu muntu ahorana ikibazo cya endometriose nkuko nemaze kubivuga cyangwa se bikaba byaturuka no kubibyimba nkuko nari mbivuze. Murakoze cyane dokiteri kudusobanurira muri rusange ibintu bishobora gutuma umuntu atabyara bigendeye mu kuziba kw'imiyoborantanga. Noneho n'umuntu ashobora kwibaza mu kiganiro ubuzima kibaza ati mbese tubonye ko kutabyara bigendeye mu kuziba kw'imiyoborantanga biterwa n'ibintu byinshi bitandukanye, ariko se ni ibihe bimenyetso ushobora kwiyumvaho yenda ndi umudamu ufite icyo kibazo nkaba nakiyumvaho ibyo bimenyetso nkaba natangira gukeka yuko nagize ikibazo cyo kuziba kw'imiyoborantanga? Ku ruhande rumwe mpumurize abantu ko igihe cyose mutagaragaje ngo byange biba bivuze yuko gutwita bishoboka. Mbonereho kusaba abantu ntabwo bakwiriye guhora bahangayitse nubwo ari ikibazo, ariko niba nta kindi kibazo utegereze cya gihe cyagenwe gishira ntimutinde muze kwa muganga turebe ikibazo aho cyaba kiri. Ariko nanone ntabwo umuntu bishoboka ko wakwicara ngo wumve hagira ikintu wiyumvaho bityumenye ngo trompe zanjye zarazibye cyangwa ntabwo zazibye. Aha nagira ngo nsobanure neza abantu benshi bafite trompe zazibye nta kibazo nta kintu waba wiyumvaho. Nta kintu wakora kugira ngo umenye ko trompe zawe zazibye, kereka nyine ko muzamara cyagiye mukabona gutwita byanze, hanyuma mwabona byanze mukaza kwa muganga twebwe tukabapima, hari ikizamini tubakorera kugira ngo turebe ko trompe zizibuye cyangwa zazibye muri mu byo tubakorera kugira ngo tumenye ko nta kibazo mufite. Gusa hari ibindi bibazo ushobora kugira bigatuma ujya kwa muganga wenda byari kuzagira ingaruka, ariko nanone kuba umuntu abifite ntabwo buri gihe bihita bisobanura yuko trompe zazibye. Aha navuga nk'umuntu ushaka kuba afite ibibyimba, ibyo bibyimba ashaka kuzabona biri kumuteza kuva akava cyane igihe cy'imihango cyangwa se akabona mu nda hajemo hari abumva hari nk'ikibuye kigenda ndavuga ku buryo kinyeganyega yagikoraho nawe cyane iyo aryamye agaramye yagikora akacyumva. Ariko ibi ngibi nubwo twavuze ko bishobora gutuma trompe nazo ziziba bifata pourcentage nto cyane ku buryo tutita tuvuga ngo nicyo gituma abantu badatwita, kuko abenshi bafite ibyo bibyimba baratwita rwose kandi bakabibyara n'abanabifite ntabwo bisobanura ko ufite ibibyimba azaba afite trompe zizibye. Hanyuma ariko nanone ikindi twashishikariza abantu ari nacyo gikomeye ni ukwirinda aho bishoboka cyangwa se tukivuza kare ikintu bita infection ku badamu cyane cyane infection zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Dukwiriye gushaka ukuntu tujya twirinda uburyo bwose kuko kuzirinda birashoboka, hanyuma kandi igihe twaba twarwaye twagira ikimenyetso icyo ari cyo cyose haba ari ibintu bisohoka hasi, haba ari ukuribwa mu nda, haba ari ukwihagarika tukababara, haba ari ukuwoye kwihagarika ukabona uturaso turaza, haba ari kubona wenda hari udusibe twacitse ku myanya myibarukiro yaba iyo y'imbere cyangwa hanze cyangwa se kubona n'umugabo ukababara, ibyo byose ni ibimenyetso bimwe na bimwe byatuma ushaka kurwara infection ukagomba kujya kwivuza hakiri kare kugira ngo bazivure hakiri kare hato hatazaba harimo izishobora kuzamuka hejuru zigafata muri ya miyoborantanga twahoze tuvuga maze bikazaba intandaro yo kuba yatuma imiyoborantanga igira ikibazo ikazaba yaziba. Muri make muri rusange navuga yuko nta kimenyetso gihari twavuga ngo ni umwihariko kivuga ko trompe zazibye ntacyo, ariko muri zimwe muri facteri cyangwa se muri bimwe bishobora kuzaganisha mu kuziba kw'imiyoborantanga
hari ibyo twabonye za infection ibindi dushobora kwivuza hakiri kare, ari nayo mpamvu dusaba ko umuntu najya arwara cyangwa akagira ikibazo akwiriye kujya kwa muganga. Yewe n'icyo udasobanukiwe neza burya ukwiriye kukibaza muganga aho kuba wakwicara mu rugo igihe kirekire. Murakoze cyane. Murakoze cyane dokiteri, usobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima byinshi bitandukanye byerekeranye no kutabyara bitewe no kuziba kw'imiyoborantanga. Burya indwara zose cyangwa ikibazo cyose kigira ingaruka, ariko cyane cyane noneho ku bijyanye n'ubuzima ingaruka kenshi ziba ari ingaruka mbi, ntabwo ziba ari ingaruka nziza. Umuntu ashobora kwibaza ati mbese ni izihe ngaruka umuntu ufite ikibazo cyo kuziba kw'imiyoborantanga? Twabonye ko ikibazo ingaruka ya mbere ni ukutabyara, muri rusange izindi ngaruka ashobora guhura nazo mu buzima busanzwe. Iyo umuntu yagize ikibazo cyo kutabyara tugasangana ikibazo cy'imiyoborantanga, hariho uburyo butandukanye dushobora gukoresha kugira ngo turebe ko uyu muntu iki kibazo cyabasha gukemuka. Mbonereho gushimira Leta y'u Rwanda ikora ibishoboka byose kugira ngo ubuvuzi ndetse nubwo twatekerezaga bugoye burushaho kugenda butwegerezwa, kuko ibyinshi n'ibitakorerwaga hano mu Rwanda ubu kugeza kuri uyu munsi mu Rwanda hari ubushobozi bwo kuba byahakorerwa, ndetse na Leta igashyiramo imbaraga zose kugira ngo n'icyo bisaba kugira ngo umuntu abashe kwivuza kirusheho kugenda kigabanuka cyangwa se cyoroha, kugira ngo byibuze abantu benshi babashe kuba babigira babibona bigakunda. Muri rusange nagira ngo manze mpere ku kwivuza cyangwa se ku kwivuza ku muntu utabashije kubyara cyangwa se kuri ku muryango utabashije gutwita. Mbonereho gushishikariza abantu kujya igihe cyose babona bamaze wa mwaka cyangwa se amezi atandatu niyo ko kuba bakuze cyane bakuze guhesha imyaka 35 kuba bajya kwa muganga hakiri kare tugashakisha icyabiteye. Icyo ni icya mbere. Hanyuma nitukibona tuzakivura bitewe n'ikibazo twabonye icyo ari cyo, tuzafasha ya kupure bitewe n'ikibazo twabonye icyo ari cyo. Aha nkaboneraho gusaba abantu kujya bagira ukwihangana. Abantu bivuza ikibazo cyo kutabyara ntabwo ari ibintu ugenda umunsi umwe ngo babavure mutahe birangiye, ni urugendo rurerure rimwe na rimwe bisaba kwihangana mukarugendana n'umuganga. Hariho abenshi usanga bahora bamera nk'abatangira akava kuri muganga ukwezi kumwe ntibyakunze agahita ajya ku wundi, ariko mwamukwiriye kureba niba koko inzira uko biteganyijwe muri kuyigenda neza. Hanyuma rero ufite ikibazo cya trompe hari ibintu dushobora gukora, ariko muri rusange iyo dusanze n'ikibazo cya trompe icya mbere ni ukureba muganga akareba niba bishoboka ko bashobora kuzifungura, ukareba nimba dushobora kuba twazafunguka noneho abantu bakagerageza gusama. Mbibutsa yuko iyo iyi miyoborantanga yazibye hari igihe izibira neza ahatereye aho wa muyoborantanga uhurira na nyababyeyi, ariko hari n'igihe uzibira neza aho urangirira ari naho rwa rusoro rwinjirira. Ibi rero byose iyo wazibi hari ahepfo navuga aho umuyoborantanga urangirira bituma ntabwo bivuze yuko nubwo wazibuka hari igihe usanga mu imbere hawo harangiritse, kubera yuko icyo gihe hose hamaze nabwo bikabya bishaka kugira ingaruka mu kuba umuntu intanga uburyo zitambuka, ndetse n'iyo umuntu yazasamuka azasanga bigoranye ko yanda igaruka muri nyababyeyi gukuriramo ikaba yakurira hanze. Ibi rero ariko turabanza tukagerageza tukareba niba bishoboka ko izo ntanga iyo miyoborantanga ishobora kuba yazimurwa. Hanyuma iyo dusanze bidashoboka hariho uburyo bushoboka bwo kuba umuntu yatwita. Icyo gihe rero iyo intanga ngabo n'intanga we bidashobora kuba zahura, nibwo umuntu tuzamujyana muri bwa buryo bundi dusigaye dufite bwo kuba twahuza intanga. Mu Rwanda bisigaye bikorwa, bakazafata intanga ngore bagafata n'intanga ngabo bakazihuriza hanze na mu byuma byabugenewe, hanyuma rwa rusoro bakaruzana bakarutereka muri matrice cyangwa se muri nyababyeyi, umuntu agakomeza agatwita nk'uko bisanzwe kubera yuko inzira twasanze bidashoboka. Navuga ngo rero kubivura birashoboka,
nubwo atari ku muntu wese bizakunda, ariko kwasaba yuko umuntu ajya kwa muganga buri wese bakamenya we ku giti cye igishoboka n'ikihe. Ntabwo abantu bakwiriye kubitinya, bakwiriye kubigerageza. Kandi rwose ukurikije ikibazo cyo kutabyara ubyara ikibazo ku muryango, igihe cyose hari amahirwe umuntu akwiriye kuyagerageza. Murakoze. Ariko umuntu ashobora kwibaza akavuga ati mbese tubonye ko umuntu ashobora kuziba imiyoborantanga, hari ukuntu bishobora kuba byakirindwa? Urakoze cyane kubaza icyo kibazo cyiza. Burya mu buvuzi ndetse bugezweho dukwiriye guhora iteka twibaza ngo ese hari uburyo umuntu yakwirinda. Icya mbere navuga mu buryo bwo kwirinda ni ukugerageza abantu bakiri batoya bakagerageza uko bashoboye kwirinda, reka mbyite kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina buryo butari ngombwa. Itari ngombwa, iyo mvuze itari ngombwa, byaba byiza kwirinda gukora imibonano mpuzabitsina batarashaka. Hanyuma nanone igihe uko bishobotse kose bakirinda za ndwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Kuzirinda hari uburyo butandukanye, hari agakingirizo karinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina. Hanyuma n'abandi bantu usanga ugasanga umuntu arabonana n'abantu benshi, iyo utangira kubona n'abantu benshi niho uzakurira za ndwara zose zishobora kuzarangiza zangije imiyoborantanga n'indi myanya myibarukiro y'umuntu. Mu buryo bwo kwirinda rero navuga ko dukwiriye kwirinda ama infection uburyo bushoboka bwose, cyane cyane ayandurira mu mibonano mpuzabitsina. Ikindi wenda hari abagira bakabona bakamenya ko bafite ibibazo by'ibibyimba hakiri kare, nubwo nongere mbigarukeho, umuntu ufite ibibyimba ntakajya ahita atekereza ko bizatuma atabyara. Oya, ntabwo rwose gifata ibyo bintu bifata igice gito cyane, bavuga hafi kabiri ku ijana cyangwa gatatu ku ijana by'abantu batabyara n'ibyo bintu bishobora guterwa n'ibibyimba. Ibyo nibitere rero ikibazo mu bantu, ariko nanone ufite ikibazo ukajya kwa muganga ukivuza hakiri kare byazatuma ubutaha nta kibazo bishobora kuturinda izindi ngaruka zazamo, harimo n'iki kibazo cyo kuba turombe zaziba. Muri make ntabwo dufite uburyo bwinshi cyane bwo kwirinda, uvuga ngo nyirizina no kwirinda kumiyoborantanga yanjye itaziba, ariko twakwirinda izi mpamvu zishobora kutujyana muri kwa kuba imiyoborantanga yacu yaziba. Aricyo nahereyeho mvuga kwirinda cyane indwara zandurira mu mpuzabitsina n'igihe twarwaye tukivuza hakiri kare. Ntabwo twabarekura mutagize inama mugira abakunzi b'ikiganiro Ubuzima Buzima, kuko inama zanyu ziba zikenewe, ziba ari ingenzi, kuko burya kwirinda biruta kwivuza. Bose ushobora gusanga yenda bose hashobora kuvukamo ikibazo runaka, bose ugasanga bose sibabyara nk'uko mwabikomojeho hejuru, mukavuga yuko umugabo ashobora kutabyara n'umugore ashobora kutabyara. Yego. Noneho ni izihe nama mwabagira? Urakoze cyane. Nagira ngo nongere nibutse abantu cyangwa se n'abatari babizi babimenye, ntabwo dukoresha ijambo kuvuga yuko umugore atabyara cyangwa umugabo atabyara. Aho ikibazo cyaba kiri hose, twibuke ko kutabyara ntabwo ari indwara y'umuntu. Kutabyara ni ikibazo cy'umuryango, ni ikibazo cya couple, ntabwo ari ikibazo cy'umuntu. Nubwo byaba bituruka ku mugabo, ariko iyo mwashakanye muba mwarabaye umwe, ubwo icyo gihe mucyakira nka couple kikaba cyane. Akari niyo mpamvu duhora iteka tubwira abantu nta muntu ujya kwivuza kutabyara ari umwe, mugomba kujyana muri babiri hanyuma tukabashakisha ikibazo aho cyaba giherereye muri kumwe, tukabareba mwembi kuko ikibazo muragisangiye. Nikiba kiri no ku mugore burya n'umugabo waba agifite kuko muba mwarabaye umwe. Ntabwo rero ari uburwayi bw'umuntu, ahubwo ni ikibazo cy'umuryango, ni nabwo kandi gikwiye gushakirwa igisubizo nk'umuryango. Ntabwo umuntu umwe ku giti cye yashaka igisubizo cyo kutabyara ngo bikunze, bagomba kugenda na bombi. Hanyuma rero inama nagira abantu ni ukwibuka yuko kwivuza cyangwa se kujya kwa muganga hakiri kare bigira umumaro. Bigira umumaro kuko hari imyaka myinshi ko natwe tuba kwa muganga tuba dufite urugendo rutari rutoya rwo kugendana, kugira ngo turebe ko tuva ku rwego rumwe rutujya ku rundi, tuzagere ku rwego rw'aho turiya ko umuntu yatwita.
hari ibyo tuzasanga tugomba kugwa nk'imiti n'urugero nk'abafite ibibazo byo by'uburumbuke butaza ku gihe bikazadusaba urugendo kugira ngo tuve ku ntambwe tujye ku yindi kugeza igihe tubashije kubona imiti yatuma ugira uburumbuke. Iyo rero ucishirijemo hagati ukagira igihe ukabireka uzongera usubire kwa muganga uhere kuri zero duhere tumera nk'abatangira. Cyambere rero nasaba ni ukujya kumenya ko bafite ikibazo bakajya kwa muganga hakiri kare, kwa muganga bakamenya ikibazo bafite cyangwa se bakagishakisha bakababwira igishoboka ni ikihe n'uburyo kibyakorwamo kandi niba ari cyo muganga ashobora akagikora ndetse kandi si ngombwa ko byose aho muganga ari byose ntiyabishobora ibyo atashobora ku kanya akakohereza ku aho bishoboka kuba babigukorera wanagerayo rimwe mu bantu ntibarambirwe n'amarandevu ntibarambirwe no gutegereza bavandimwe hari igihe biba bigoranye kwa muganga kudahita wenda ubona muganga kanya ariko ntabwo dukwiriye kurambirwa igihe cyose turi gushakisha turi kureba ko twakemura iki kibazo cyo kubyara. Ikindi nashakaga kongera mu nama nashaka gutanga ni ukwibutsa abantu kwirinda indwara zandurira mu mibonano mpuzabitsina ndetse no kwivuza hakiri kare ndetse n'izindi ndwara andi ubwoko bw'amainfection atandukanye kujya twivuza hakiri kare. Hanyuma ikindi indi nama nashaka kugira ngo nibutse abantu ni ukuba hafi cyane y'iyi miryango itabashije gutwita, kubaba hafi no kubahumuriza no kuba kuko ntabwo mu by'ukuri umuntu ashaka no kumara imyaka 5, 6, 10 kandi bikazarangira agatwita akabona umwana. Ariko ntabwo twifuza ngo birinde bigera muri iyo myaka usanga umuntu abaze imyaka 10 ntarajya kwa muganga n'umunsi n'umwe. Ni byiza rero ko tubaba hafi ndetse tukabafasha aho bishoboka kugira ngo bagere kwa muganga kandi muganga abakurikirane bagerageze ubahirize amarandevu azabaha hanyuma bagendana ubwo bugendo. Ikindi nashakaga gusaba abagabo ni ukugira ngo bafashe koko kuko mwabibonye hari igihe kera nk'uko umuco bivuga abantu bibwira nk'uko abantu kera umuco usanga warakandamizaga cyane abagore bakumva ko iyo umuryango utabyaye umugore ari ingumba. Ariko nabwo kutabyara buri gihe biterwa n'umugore bishaka no kuba byaturuka kuri bombi cyangwa se bigaturuka no ku mugabo. Niyo mpamvu rero twasabaga ko rwose abantu baza kwa muganga ari nka couple abagabo. Hari n'abagabo usanga mu by'ukuri baranze tugahora twinginga muzatubwire umugabo nawe aze ariko akanga burundu. Kazasanga umugore agarutse inshuro ya gatatu akubwira ati ko umugabo wanjye yanze nzabigenze. Bagabo rwose bagenzi banjye ni byiza ko dufasha abadamu na cyane cyane ko iki kibazo cyo kutabyara bije kiba ari ikibazo cye. Abagore nibo bahura n'ingaruka nyinshi zo guhabwa akato zo kubwirwa nabi zo z'ubwihebe z'agahinda gakabije. Dukwiriye rero kubafasha tukumva ko ari ikibazo natwe kitureba abagabo bakajya baherekeza abadamu bakajyana kugira ngo barebe ikibazo baba bafite. Kandi tunanibuka yuko rimwe nawe ntabwo biba byoroshye hari ababa bava kure aho bishoboka ukazasanga ntabwo bikunda kwenda yazohereza randevu aho bishoboka. Ubungubu mu Rwanda dusigaye dufite abaganga hirya no hino hashoboka tukaba twamurangira umuganga umwegereye akaba yamukurikirana kugira ngo bijye byoroshya amarandevu azajya agomba kugera kugira ngo rimwe na rimwe igihe cyangombwa ntikimucike muzasanga yongera gutangira. Navuga muri make ko ibingibi tubikoze byadufasha kubona abafite ikibazo hakiri kare kandi narangiza mbabwira yuko hari abantu benshi kugeza kuri uyu munsi bavuga yuko hafi 47% by'abantu abafite iki kibazo cyo kutabyara iyo bagiye kwa muganga turabavura bagakira kandi bakabyara. Mbere wenda yuko nsoza nagira ngo ndabizi ko hari imiryango myinshi ifite iki kibazo cyo kutabyara kandi bahura n'ibibazo bikomeye mu muryango. Nagira ngo cya mbere mbihanganisha bakomere ariko kandi si ukwihangana byo kwiyakira. Mbabwire yuko haracyari ibyiringiro haracyari amahirwe nimuze kwa muganga hanyuma kwa muganga bagerageze ibishoboka byose maze urwo rugendo turugendanemo dukore ibyo dushoboye nko kwa muganga. Hanyuma mbibutse yuko nubwo bimeze gutyo Imana ifite uburyo bwinshi inzira nyinshi yacishamo umuntu akabona urubyaro kandi Imana ishaka kudukoresha kandi tuzi neza ko ariyo itanga byose
nagira ngo rwose mbahumurize mbakomeze ariko mbabwira yuko haracyari ibyiringiro muze kwa muganga. Murakoze cyane dokteri gusobanura abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima byinshi byerekeranye no kutabyara tugendeye no kuziba kwimiyoborantanga. Tukaba tuboneyeho no kubasaba mu izindi nsanganyamatsiko twabonyemo kutabyara bigendeye ku burumbuke, kutabyara bigendeye ku myaka, kuko twabonye ko kutabyara bishobora kugenda kubaho bitewe n'uruhererekane rwinshi. Kugira ngo urwo ruhererekane muri rusange muzamara amatsiko abakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, ndetse no kutabyara yenda bigendeye no kuri endometriosis n'ibindi bitandukanye. Kumurava n'ubwitange mugira mu guharanira icyatuma ababagana ndetse n'abanyarwanda muri rusange bagira ubuzima buzima buzira indwara, bityo kwirinda biruta kwivuza, ndetse n'abahuye n'ikibazo bakabagana, bityo mukabasha kubafasha kugira ngo barusheho kugira ubuzima buzima. Sitwabura kubashimira, turabashimiye kuko ni iby'ingenzi ku gihugu ndetse bikaba n'iby'ingenzi ku baturarwanda muri rusange. Reka dushimire n'ubuyobozi bw'ibitaro bya MBC buba bwafashe umwanya bukavuga ati reka dufashe mu kiganiro ubuzima buzima, natwe dutange mu musanzu wacu wo guharanira icyatuma abantu basobanukirwa byinshi byerekeranye n'ubuzima mu nsanganyamatsiko nyinshi zitandukanye. Kumurava n'ubwitange bigira mu guharanira ababigana kugira ngo barusheho guhabwa serivisi nziza, ndetse bityo bahabwe ubuvuzi butandukanye kuko hari serivisi nyinshi zitandukanye z'ababyeyi, z'abana, iz'abantu bakuze, ndetse bikaba bivura indwara nyinshi zitandukanye. Reka tubashimire namwe bakunzi b'ikiganiro ubuzima buzima, muri ab'ingenzi kuri twebwe, karyoshye migahora mu itama. Naha dushoreje ikiganiro cy'uyu munsi. Ababa baracikanywe n'ibiganiro kuri televiziyo dukorana nazo mushaka kudusanga kuri YouTube channel yacu ariyo Ubuzima Buzima TV, nk'uko mutahwema kubitugaragariza abadukurikira bari impande enye z'isi, amajyepfo, amajyaruguru, ndetse n'iburasirazuba, ndetse n'iburengerazuba. Mugakora subscribe bityo bikarushaho kubafasha, mugakurikiza inama mugirwa n'abaganga b'inzobere mu by'ubuzima batandukanye.